Uzabaha isomo. Sha, uyu munsi njye nawe. Urakomeye. Yewe. Ariko wazakizwa, wazakizwa wa mugabo. Kizi icyo bafite. Wazakizwa. Haguruka mbere, haguruka, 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 haguruka. Wowe si wowe. Yavuga yakora ibintu izina rya Yesu. Yesu umukozi w'Imana, mbona batwara baragasigo ibintu koko. Umusibe ko uyu munsi dufite umuganda, ejo tugasengera abagira ngo ubwo atagiye gusinda koko k'umuganda ibi bintu koko Mana. Yewe, abarokore bose, guhera uyu munsi umurokore azongera gusaha hano muri kano kabari, nzamuha isomo, noneho nzamukuraho Gushobora nawe kuzwa. Umva wowe, nta kintu. Yewe, umurokore azongera gusanga hano mu kabari, nzamuca ugutwi kugira ngo isomo ntabwo agomba kubona icyuma cyo gusa uzatakaye rwose nzakaguha, ariko ntazajya umurokore uzajya genda wa. N'umuganda tuwusoje, bongeye kwirirwa. Yego. Mbese rwanda umugisha rwose. Amen. Ndabashimiye cyane ku gikorwa cyiza tumaze gukorera abantu ku muganda rwose. Twari tumaze turimo dutegura. Aya masaha uko tugeze ku musozo, Imana ibahe umugisha rwose. Buriya rero kuvuga umudiyakoni cyangwa se umuntu ugiye kujya mu nshingano zo gukorera Imana, ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibindi. Ibi byose tumaze gukora, buriya ntabwo umuntu uzongera kuvuga ngo umuganda hari aha habaye ikigo, habuze umuntu uhakorera. Nizere ko ibyo bintu bitazongera kubaho. Si ngombwa ko ejo bazadusengere, ni byiza, ariko kubera uyu munsi buri wese ndizera ko yabashije kuba yajya mu nshingano. Gusa rwose bakristo bavandimwe, icyo nababwira, twirinde kuba nk'uko batwiyoberanya, ahubwo uri umukozi w'Imana. Imana niyo yimika, ikura ku cyawe, ikicazanya n'ibikomangoma. Kuri iyo we ntabwo yari azi ko isaha nk'izi ngizi ashobora kuza agasangana na kimwe inshuti ye y'ibyo. Nagiye mu butayu barankubita. Mana koko, icara aho ngaho, icara aho. Ariko ushatse mwanambabarira, none se njye wari umuyobozi, nsigaye ngiye wicara hasi, iyi se niya gitari irimo y'imwe. Niko se, reka mbabaza, iyi myitwarire mibi y'umugabo murumva ariyo tugiye gukomeza kugenderaho cyangwa tugomba guhinduka? Tugomba guhinduka. Gukizwa cyangwa se gushakisha Imana ntabwo bivuze kuba ndi muri iki ngo nongere ndi muri iki ngiki. Korera Imana, ibikorere yonyine, cyangwa se uve mu by'Imana ukorere Satani, ukorere yewe. Nicyo kintu tuzaguhesha amahoro. Amen. Amen. Ah, uyu mugabo mureba aha, nari nazindutse cyane pe. Saa 1 zageze, ibyo naraye mboneye mu kabari ko hepfo hariya, dore no guturana n'utubari kari ibintu bisigaye biri kubabaza muri iyi minsi. Ibyo naraye mboneye ku mugabo bamukorera, ni Imana ibizi. Kubeshya ngo avuye ngo mu butayu, ngo bamukubise rwose, nta uyu mugabo ari bamukubitiye ibintu byose. Ni uko nari mu kabari, nari mvuye mu butayu, nagize akabari ndi kubari. Bagize umugisha wo guterana muri uyu muganda, nubwo bidahesheje Imana icyubahiro. N'umwe mu bagabo bakunze gusangira n'uyu mugabo mu kabari, bakunze guhura rero nawe. Nsangira n'uyu nguyu. Reka tumuhe ijambo agire icyo atubwira. Njyewe rwose nabivuga, uyu munsi wo bwa mbere ari mu rusengero, ariko uyu mugabo ejo nasanze icyuma mu kabari yamaze umushanyije. Ibi bintu byose uri kubona hirya namukubise, ahubwo rwose umugira inama, ninongera kumusangayo noneho nzamukuraho ugutwi. Iryo ryo jambo ryanjye, njyewe nditaye, ntabwo ndatsinda. Umuyobozi nyine ndabibona mwari mwabiteguye, ariko ntabwo munoze mu butayu. Ubutayu nanahazi, ariko mwambabarira ejo nanjye mukansengera. Guhera uyu munsi, Ntabwo uzongera. guhera aya masaha tuvugana, urahagaze. Urihoreye none. Kandi uzongera guhaguruka, uzabanza ujye ku gice. Eh? Twakiriye mu itorero. Narabatije. Twakiriye mu itorero, tubanze tubone ko wahindutse, tubone kukwakira mu itorero. Kandi karashobotse. Abe bakristo bavandimwe rero, kugira ngo babwire ko gukizwa nabi cyangwa se gukorera Imana mu mikino bitera umwaku. Amen. Amen. Ibi byose ni ibimenyetso. Satani nawe iyo umukoreye, ntumukorere neza, nawe arakwihakana. Amen. Ariko muzansure, dore ndarwaye. Umusozo rero, ndabashimiye ku gikorwa twagaragaje uyu munsi. Ejo tuzazinduke rwose mu gitondo twabukeye kandi twambaye neza, maze Imana igihugu izatuyoborere. Reka duhaguruke dusenge maze tuyoborere. Turabashimiye cyane, wakoze ubari natwe aya magingo. Data, mbere yawe yo gutandukana, wakoze ku gikorwa Data washoboje gukora, aba icyubahiro. Data, ndetse umunsi w'ejo uzigaragaza n'Imana uzaduhe gutanga izina Yesu n'umuntu n'amagambo y'izina Yesu. Uzaduhe gukora neza kandi uduhe.